ikaze mu ikinamico murage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembera urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Nahabo mu mirambi ya Nyarwaya bongo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico murage maze ubigireho byinshi byubaka. Saverina koko umwana wa warira nahurire amaherezo ze kuba yahe amarira yasinyumva pangara ubundi se namuhozaga ngo azamaririke uyu ngwero twarinda yavuyemo ayo gutyo savere kutafashwe ku ngufu se ujya kumusama ntiwari wishimye wamwifuriza gupfa rero ariko se niba umufitiye impuwe wamujyanye ukamumvana iruhande Nana mujyana da wowe meye ko nawe muzana ariko naho ubundi ubuzima murimo nanjye bwaje ndumva bunsebya rwose noneho usirisimba hano ngo bagira ngo utwitayeho rero oya sibyo mpangayikishwa n'ukuntu mubayeho byarushijeho kuva kanyange yampuruza ambwira amakuru yahawe nababanya buzima baheruka kugusura hano bakakujyana no kwa muganga ngo urembye cyane gi rwose birampangayikisha uriya mugore nawe ntakamucikaye Ugora yaguhuruje yaguhuruje avuga ngo ikira ko muzi neza ko inkuru atanze atabara kuzishyiramo umunyu n'urusenda bidasobanutse kwiyaje aho umwirukana nabi yahisemo kuza kubimbwira ngo ndebe uko nagufasha ahubwo nyenda mushimira cyane kuko iyo turangara gato twari kuzasanga muri iyi mirambo ntitunamenye igihe mwapfiriye ubundi se wanetse tukipfira koko niko uze kugira ngo bankure ahangaha ntabasha no gukandagiza ikirenge ntabasha kwigenza nararembye hanyuma bansangemo n'ubwandu bw'agahoho ka sida mbega agahinda birababaje cyane cyakora aka kana ko ngo karayivukanye ikibazo rero ni uko wanihebye nako ukaba udashaka no kukonza naho ubundi ubwandu se umuntu abara nabwo ubuzima bugakomeza da aha yewe Ango hakari kundi karahandurika koko. Ariko rero nyirabayazana nta wundi nakagashushwe ngo nakana. Niwe rwose utumye ndi mukaga kose ndi mu bungu. Kuva na musama nibibazo byose byatangiye. Uyu mwana nta cyaha afite. Yigeza gusaba kumubyara uyu mwana. Rigahunga kumunsa rero ngo azakunda nanguke. Ubwo se bitanehe no kumunika. Najaka zapfe. Urumva ubusenge ndiho ubu noneho rero bwo kanyange abizi byose agiye gukwirakwiza amakuru muri Cyuza yose agenda avuga nk'uhanzwe ariko bikomeza kwikoma kanyange kuko se wagushyize mu kaga wowe ubwawe niwe wakishyizemo ubundi uratera amahane y'iki nta n'imbaraga wifitiye emere ibyakubayeho byose ugerageza kubyakira kuko nta kundi wabigenza rwose sha uyu mwana apu Yaba yamviraga mu buzima rwose. Ariko uyu mwana ukomeza gukatira rwa Pilato. Marapfuye wamubazwa itondere. Apo umva kuno kiriza mbese. Ariko Saveri, uratinyuka kuko ugakubita umwana ungana gutya. Saveri, uyu mwana ni umugisha kandi ni isomo rikomeye ku buzima bwawe ndetse no kubwanjye. Ibyo vuga simbyumva pangara, simbyumva n'ukure. Uyu mwana ashobora kubikira bicongera kuduhuza. Kungi sinarebera ngo zarinda agupfira mu maboko. Ibyo ndabikubwiye. Ugiye kumutwara se kumurerana na Safari na Fisi. Saveri, nubwo se uyu mwana yakabaye umwitaho. Nawe ukaba waramupimishije. Ngiye wiyo nsubije amaso inyuma. Akenshi nkareba ukuntu nagukunze n'uburyo twabanye mu bihe bibi n'ibyiza. Ariko wagiye pangara. Koko wambuye iruhande. Basi mbore rugende uzagaruka undi wundi munsi. Kuko sinshaka rwose njyewe kwibuka amateka yanjye. Niba ari ibyo ntaho njya rero njyewe nanjye utanyemereye icy'ingenzi. Njyewe mbwira icyo ushaka cyose ngikore. Ariko mvira ahangaha kandi sinshaka ko uhagaruka mbere y'amezi atandatu. Ndagusabye rwose. Saverina rero umva nkubwire. Kandi ntega amatwi. Ngiye kugukunda naragukunze. Kare n'ubu ntaho rwagiye n'ubwo ubu rero sibwo nagutererana naba rero niyemeje kugucura wowe n'umwana wawe ngo iki genda shaka ngo uze dutahe ariko rwahise gusa pangara ndi muzima rwose Saveri ngiye ndashaka kubavana ha nkajya kubitaho
Nari byase w'umwana. Ejo uzabishakira uzamumbwira. Pangaramba barira rwose umva imbere. Ibyo bintu bivuga ubuzuberemere bwa byariko. None se urabana ndu umwana Saveri. Nawe unzi koko? Umva imbere. Wansobanura rute se ukuntu ushaka kurira umwana utari uwawe kandi naramubyaye nguciye inyuma. None nge n'uwo mwana tukaba dufite n'ubwandu bw'agakoko gatera sida. Ubwo urumva koko uwo mugogoro cyangwa wasaze sinabimenye. Cyangwa urashaka kunyica Pangara? Ariko ubundi mudugo harya ubwo gahunda y'imurika bikorwa by'iterambere ngo iteye ite mudugo ibyo Mariga avuga ni ukuri koko dufite ibikorwa byinshi twagezeho ariko ntabwo tuzi uko bizagenda bite uko gahunda rero iteye nuko iki gikorwa cy'imurika bikorwa kizabera ku kagari none se kizitabirwa n'abantu baturutse he cyangwa nabina hagusa oya hazaba hari intumwa ya karere ndetse n'iy'umurenge kuri bo bazaba bashinzwe kugenzura ibyagezweho ko numva bizabikomeye mudugo komeye pe none se kuri gahunda yacu wewe wateguye iki nk'umuyobozi wacu Nyaranzi, wigira ubwoba rwose. Ibikorwa murera turabifite ndetse byinshi cyane pe. Ibyo bazarebaho ni imibereho myiza y'abatuye mu mudugudu, imibanire yabo ndetse n'imishinga baba bafite. Ibyo se ntibihari. Nimba ari uko bitera rwose njye ndumva tuzabahiga bose. Cyane. Ariko buriya nanone rero dushobora kuba dufite ibintu byinshi byo kugaragaza ariko bikatunanira kubisobanurira ubuyobozi neza nk'uko bubishaka. Ibyo byose nibyo byatumye mbatumaho kugira ngo muze tubinoze neza ejo batazadutungura. Nibyo rwose. None se muyobozi duhere kuki ko dufite byinshi. Njyewe rero ndumva twahera ku mibanire y'abatuye umudugudu. Hagashimirwa na Gasake kubyo amaze gukora mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina no kongera kubaka umuryango ndetse akazaba nahara akabisobanura. Gasake rwose nanjye numva nta wundi wamuhiga Mariko uhise kubibona ra yewe Gasake rwose nge ndabona twapfa kumwemeza kuko babagore ba hano rwose basigaye bafite ijambo muri kobame ubona ko rwose atushyigikiye pe nta kintu namushinje ndi numva twazagaragaza ndetse akanashimirwa ni papiasi ku ntambwe nziza yateye ubakaba wabanye neza na Fatuma rwose mudugo ngiye ntago mwemera rwose arahindagura kuri ya mugabo ariko se namwereka mbabazi ibaze mugize gutya mukamushimira akaba arahagurutse kubise Fatuma imbere y'abantu ngaho nimumbwire reka nkubwire Mariko nyamara papias yarahindutse kandi ntekereza ko kumushimira mu ruhame bizamwongera imbaraga zo kudasura inyuma mu rugendo yatangiye rwiza nanjye mbona byamufasha gukomera ku cyemezo yafashe yewe ndumva mumukomeyeho reka nta kibazo tumureke ntacyo twaye hanyuma si ikindi mbaza ihuriro ryacu ryo nta kintu buriya ryarikwiye kuzamurika ngiye nifuza ko nihuriro ry'abagore baharanira iterambere ry'umuryango binyuze mu matsinda yo kubitsa no kugurizanya namwe mwazagaragaza ibyo mumaze kugeraho ni ukuri natwe tuzaba tubonye umwanya mwiza wo kugaragaza uruhare rwacu mu iterambere rya Murera erega tumaze gukora byinshi cyane hari amatsinda ibimina uturima tw'igikoni akagoroba k'ababyeyi igikoni cy'umudu yawe iriya nta ariko se kudakunda kuboneka cyane izo gahunda zose azimenye ute Marigo ahubwo tubwire uzatumurikira ibyo bikorwa byose twagezeho muyobozi hari undi se buriya wabikora utari njyewe mudugu kuki se ari wowe Marigo umva nawe wabyiyumviye wumvise ko byose rwose mbizi pe nabivuye imuzi wabyiyumviraga ikindi kandi buriya rero ninjye uzamurikira ubuyobozi ibyo bintu byose ndetse nkanereka kana nyine ibyo tuteganya gukora nuko uko ngiye mbibona rwose muyobo ibi bintu birasaba kubaho ubwitonzi nge sinzi uko mbibona muyobo ibi bintu birasaba ko habaho ubwitonzi mu gutoranya uzabimurika ndavuze ngo ni nyiranzizo uzabyerekana ukubera iki se kuki ngo ari uzabyerekana ariko kuki munsuzugura mu gakabye Marigo gura bizi ko ufitanye ibibazo n'ubuyobozi ariko ubuyobozi bugira inzika bityo rero kugira ngo tutazabura amanota nyiranziza azabikora mudugo rwose ibyo bintu uri kwivugisha n'ushaka kubireke kuko ntabwo nyiranziza azabinkora nakubera iki mbahubwire Marigo nimba ubishaka rwose cyane ngewe ndabikwemerera rwose uzabikore umva nyiranzi ndakumva muyobozi ndavuze ngo utangire witegure n'uho uzahagararira ihuriro ryanyu reka mbakurira inzira ku murima rero uwo munsi ni mwanga ko ni ngewe umurika iby'iryuhuriro ryacu ryagezeho inama nzayisanza maze byari inama bihinduka isoko ngo ngwiki ni ukuri pe bihinduka gusa ubwo urashaka kuzongera kwiteranya n'ubuyobozi koko ntimukabeshyere ubuyobozi ibi bihe uri kunyuramo muri iyi minsi nta kintu birakwigisha umva Marigo icyo ushaka uzakibona uwo munsi umva impamvu y'ibi byose ndayizerega ndayizi kandi bizashyira bijya ahagaragara ikindi ni umugambi wanyu wo kunyima agaciro no kundenganya ndetse n'umfatanye n'ibi bihe ndi kunyuramo aya Mariko witangira kuzana amaranga mutima yawe utangira uhimba ibinyoma rwose nta rwango tugufitiye nta mahano wagiye ukora kandi Mariko
Uzazira yo magambo yawe. Ariko magambo yahe. Nzayazira ariko mu nyubashye. Ese ubundi mudugu kuki wumva mwakwirengagiza? Ariko koko sinabona icyo mubwi. Ese ubundi mudugu kuki mwumva mwakwirengagiza igishongore nkanje mariko cyabiciye bigacika? Ariko rugwe wambabariye koko tugasohoka muri iki cyumba. Nk'ubu hagize udusangamo yatekereza iki? Yindeze wadusangamo. Reka hano ni mu mazu y'uruganda rwanyu. Nyine ndabyumva. Ariko rwose ntabwo bikwiye ku muyobozi nkawe yinjira mu kazu k'ibikoresho nk'aka ngaka. Ntabwo bigaragara neza rwose. Oya rwose ntubigireho ikibazo pe. Reka kandi hano ni njyewe utegeka hose. Wakwiye kuzana amagambo nahita mwereka umuryango umusubiza iwe. Kandi rega abantu hano hanze rega bakeneye akazi. Ntabwo rwose kubona babasimburana byangora. Erega umenye ko n'abakozi basigaye badukeka. Urumva rero ibintu tuba dukora ni nko kubaho urwaho kugira ngo babone uko batuvuga. Kandi inkuru zose zihita zirukira kwa ya besi. Erega nanjye niyo mpamvu. Ese wowe ntubona ko mba najijishije nkagusanga muri aka kumba k'ibikoresho kugira ngo bigaragare ko ndi mwigenzura? Naho mu biro byanjye ho urabizi ni ku karubanda rwose amagambo bavuga. Ntitwayabara. Oya rero tugomba kwirinda abantu ahantu hose. Gusa niba ushaka ko duhuza urugwiro, njye mbona ibyiza wazansohokana tukajya kure ya hano. Ntiwumva se ahubwo. Ibyo rwose biri muri gahunda ya vuba. Ikibazo ni ya besi uri hariya mbona muri iyi minsi yarakamejeje. Sinzi niba azaguha uruhushya pe. Sinzi n'ibyo wazamubeshya. Njyewe ya besi sinyimutinya. Kubera ukuntu asigaye anteraho rwaserera. Rwaserera? Erega si na ngombwa kumwaka uruhushya. Kubera ko ashatse kuzana ibyamvaho inangiye twakwigumanira. Sibyo sheri? Tugumanye uzi ikibazo kirihe. Nibura rwose nanaruhuka inkeke nsigaye ndazwaho n'uriya mugore uri hariya ngo ni kabanyana. Ariko rero nawe ubanza atakorohe muri iyi minsi. Aravuga ibyo utazi wowe. Si uko mbayeho. Cyakubwira ko nta n'ikintu akimpimira shaka. Uriya gahunda. Ngo ni ingamba yamfatiyera. Akumva se aguhimye. Wamuretse se? Noneho ubu rero ngo ikigezweho mu rugo ngo nanze ko tujyana mu murenge gusezerana imbere y'amategeko. Ubu yaratumbye. Nibyo yirirwa avuga. Apo reka uzamureka akomeza asakuze namara gusarara ziyakira. Ni namwe mubiteza. Ikindi rero njye mbona asigaye ari n'inkunguzi. Umuntu yikubisa akimuka akava mu cyumba tusanzwe turaramo asigaye arara mu cyumba cy'abashyitsi. Uzi urumva ari muzima? Ntabwo muri ino minsi mukirarana se? Hashwida we yarivumbuye. Apo vakunjije. Ubu noneho ngiye kujya nkwitaho uko nshoboye kose. Ku buryo nibyo ntaguhaga ngiye kujya mbiguha. Maze duhangane na kabanyana wigize sicyori. Icyo ngukundira ratumenye ko ugomba kuntwara. Erega burya abagore murarutanwa. Ureke ya besi uri hariya yabitse zahabu agashaka kuyitaba iyo hirya mu gitaka nk'aho abashoramari bo kwicukura tudahari. Ubwo rero niba ngiye kujya nkwitaho by'umwihariko. Nawe ugomba kunkubira kabiri umushahara. Kugira ngo mbone uko nzajya niyitaho nyine byisumbuye. Iki kibazo se kirihe ko amafaranga atari ikibuze kwa rugwe? Rwose yambayeho nkinda ku mutindi pe. Ahubwo nyine ushaka warebe n'ukuntu ngenza dako. Umva se amaganya yanjye y'uburyo nakomanyirijwe. Sheri muri aka kumba se? Bitwaye iki se? Oya rwose nawe. Mbabarira bosi mbaguye hejuru. Wowe urashaka iki hano kuko buza wihura hejuru y'abantu nta kinyabupfura? Yewe rwose mumbabare sinanzi ko muri kumwe nashakaga Davia gusa. Nyanyanyanya. Hari ibikoresho byawe. Bakubabarira bakubabera iki? Cyu. Aka kageso ko kwinjira udakomanze kandi urakagira. Oya rwose ntumbambishe ushaka kumbambisha kubera iki? None se ndakubeshye. Ngira ntakomanze. Oya cyenda. Ceceka. Ibi bintu ni kinyabupfura gikeya ntibizasubira. Turabyumvikana. Ndabyumva boss. Kandi ntukihagora ariko. Ujye wemera amakosa mu gihe ubihanirwa ugombe no kubihanirwa. Ndabyemeye baguye hejuru. Ntabwo nzabyongera rwose. Gusa nubwo atashye cyane naringendereye ariko iriya migambi kabanyana na bese bagufitiye rwose boss. Inteye impungenge. Uti iki cyo? Iyo migambi erega kabanyana ashaka ko mutandukana nyine kugira ngo muzagabane imitungo yanyu yose irimo n'uruganda. Kandi byose ya bese niwe biri inyuma. Aya makuru uri kuyakura he cyo? Icyo naze ni iki? Niko. No kubase basigaye bararukubiri ntabyo nzi. Ahubwo se rugwe. Witeguye kunyegeza umushahara nkakubwira nandi makuru yose ngufitiye. Naha dusubikiye ikinamico murage y'uyu munsi. Muhungu nawe mukobwa, irinde kunywa inzoga no gukoresha ibiyobyabwenge kuko byangiza ubuzima kandi bikagushora mu ngeso mbi harimo ubusambanyi, urugomo, ubujura, kuba inzererezi n'ibindi. Irinde gukoresha ibiyobyabwenge n'ibisindisha, utegure ejo hawe heza. Yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashire.
ni ku mugoroba kuri Radio Rwanda kuwa mbere saa mbiri n'iminota 45 ikinamico Umurage muyigezwaho n'umuryango Umurage Communication for Development ku bufatanye na Population Media Center umushinga wa Achieve uterwa inkunga na USAID Ministeri y'ubuzima ibinyujije muri RBC ku nkunga ya The Global Fund.